What's up, guys? Abankuru, abankuru yanyu. Guys, nizere ko mumeze neza, nizere ko aho muri hose muri amahoro. Niba uri mushasha hano kuri Abiden Show, ukwiye kujya gukora subscribe kuri Abiden Show kugira ujye ubasha kubona video zose za Mama Abi. Mumeze muteze. Nizere ko muri amahoro, umva yari iminsi myinshi, yari igihe kinini. Nyine ntazi imbere yanyu ngo mbaganirize nangwa mbereke amashusho nk'uko nabibabwiye, ariko nyine Mama Abi yari yababwiye ko yatangiye konje, yari muri konje gusa ndavuze kamfata aka kanya gatoya, niyo yari natigahe nyine mbabwire mbaganirize, mumenye ibyo Mama Abi yari arimo, mumenye ubundi yari ahugiye mu biki. Bon, Mama Abi ajya gufata konji, naho se konji ijya kwegereza, yari afite akazi kenshi, akazi nyine kameze gutyo k'amafaranga, agakora mu gitondo kugeza nimugoroba, kugeza saa tatu z'ijoro. Ndumva narabikoze iminsi ya muri ngahe ine, nani iminsi itanu. Niyo mpamvu mwiha mwako kazi ndi kwinjira mu bintu ngo bya konji nyine, nibwo nari ntangiye konji yanjye y'umwaka. Ko yari iri njyankurya iki cyumweru kirangiye, nyine ndi bizi bigaragara, habe na telefone, numvaga nta mwanya wayo mumenya ifitiye, numvaga nta mwanya wayo kujya kwivugiraho, numvaga abantu ba hafi barabizi banababwiye ayo makuru yose, ndababwira ati Mama Abi ari bizi kubera iyi mpamvu n'iyi, ushobora kumushaka nyine ntuhite umubona. Ubwo nyine byabaye ngombwa ko urumva natangiye konje tariki ebyiri nibwo natangiye konje, noneho kure ku tariki enye twagombaga kujya he mu bukwe, nyine ahantu mu yindi ntara, tugiye mu bukwe uko bigenda neza, ndajya mbere ku dufoto uburyo bwo bwari bumeze neza, ari ubukwe buryoshe, ari ubukwe busa neza. Mboneraho mbwira abageni bacu, mukomeze mugire za hanimuntu nziza nyine, mukomeze muryoherwe n'urugo rushasha mwatangiye, ariko nyine bwari ubukwe bwiza, ubukwe bwararangiye, haba ibintu after party, tujya kubyina, duhurira n'abantu manawe turabyina, turenjoyinga uwo munsi, hari ibyo kunywa, hari ibyo kurya. Ese bwari ubukwe bw'agatangaza. Noneho rero mwubwo bukwe iryo joro Mama Abi byabaye mu bukwe ataha, ntahana n'umushyitsi, twari duhuye, ndagusuhuje Liliane, ndagusuhuje ahantu uri muri hariya Denmark, ndagusuhuje cyane. Ubwo nyine byabaye ngombwa ko ntahana na Liliane araza, urumva n'umushyitsi nari mbonye mu bintu bitunguranye, ariko byagombaga kumpereza umwanya nyine na none wo kumwitaho igihe gitoya twakagombye kuba twamenyana nase kumenyerana. Ubwo nyine mwitaho turatembera, ndumva kuwa twatashe uko ku cyumweru tunarara tubyina tuzi iryo joro ku sabato. Oya, twatashe uko nyine ku cyumweru turara tubyina tuza nijoro buri buke, nawe twaje ni nkaho bwari bwakeye buri buke, ariko wa mbere nyine ku wa mbere rero tujya gusura abashuti bacu nase umuryango wacu famiye dukunda nayo idukunda nyine, twari twarabagabiye inka, biba ngombwa ko inka ijya itaha ingosheri, biba ngombwa ko iyo nka itaha, na niyo mpamvu twaraye ijoro tuza bitewe n'izo gahunda zari zihari mu rugo, byumva ibyo bintu byose, ubwo inka irataha nyine uwo munsi kwa mbere, nabyo biba ibirori byiza, baratwitegura neza, turaryoherwa, umva wabaye umunsi nawo umunsi udasanzwe, hari imerewe namweretse amafoto
umva yari yishimye ibyishimo nyine byamurenze ariko ati Yesu yego byari bisa neza ibiki n'ibiki nyine byinshi cyane tu noneho umva hari ku wa mbere twagize abashyitsi tariki twavuye mu bukwe urumva nijoro ari kuwa kabiri mu cyari kuwa kabiri umva twari twagiye ku wa mbere nimugoroba mu cyari kuwa kabiri kwa kabiri nanone tugira famiye yari ivuye Suwede ije kudusura umupapa umumama n'umwana nabyo byari ibintu byiza pe niyo mpamvu mwabonye nabuze nagiye mbura nkabura ariko baradusura nabo turenjoyinga tubona iminsi irihuta cyane irihuta ariko njye ntabwo namenye ukuntu iminsi yihuse barise nyine na Edi namwe turabasuhuje no mu bebe noneho ikindi uyu munsi nibwo twabaherekeje nabo batashe ako nyine twagiranye ibihe byiza buri kanya nyine mu bihugu by'abazungu biba bigoye kugira ujye ubona abo bantu buri gihe mbese wumve uri kujya hano urumva twari tumenyereye kuba turi mu kazi ugataha ni mu kazi ukajya mu kazi ni iwawe ariko gukora izo activite zose ufite gahunda aha ejo bukeye ufite iyi ejo bundi niyi nyine ugasanga umuntu arabuze nyine mu kibazo ntibiki hari ifoto rero napostinze mbona abantu banyandikiye ngo twarabuze kandi nari nabapromisinze ko nyine ko yangiye gutangira konje nzajya ngerageza nkabohereza video uhereye umunsi nta urumva ndacyafite iminsi irenga icyumweru bingahe birenga ndacyabifite mu rugo nzajya ngerageza nyine noneho kambabwire ati nzajya buri gihe noneho ngerageza mbahe video umva nzajya ngerageza pe mbahereze video nyine mbahereze show video zitandukanye nshobora kubereka ibi ejo nkabereka ibi nyine ibintu byinshi bitandukanye ngibyo ibyo mama yari arimo n'umuryango we niyo mpamvu mwambuze nyine abashyitsi ni umugisha iyo ubonye umushyitsi uba ugomba kumuhereza umwanya wawe uba ugomba kumuhereza igihe cyawe ukabona ko muri kumwe niba navuga muri kumwe nyine n'ibyo mukora byose mubikore wenda muri kumwe nyine ntabwo rero njye numva nabona abashyitsi wenda ngo ni wa muntu uvuge ku matelefone he ntabwo mfate telefone ngo ngiye muri chati ntabwo numvaga telefone naramenye ahantu iri hari nubwo naryamaga ntazi ahantu iri buri hehe nase nkayibika utyo nkavuga ati ndayifata anytime nyine niyo mpamvu rero nsa naho nabuze kandi abo bantu bose rero batinya kamera ari ukuvuga ni abantu ntabwo ari kuvuga ngo batinya kamera hari nkabo ntarimenyereye ntabwo njya mfa guhereza gushyira umuntu kuri kamera wenda ntamuzi cyane bihagije nangwa se ntazi arabyakira ute ariko wenda ari ukuvuga ni umuntu nzi uzi ibintu bya kamera twakora n'ibi nari kubereka ku kantu nyine nase nkashyira kamera imbere ariko nyine niyo mpamvu yonyine yatumye mama wa babura aragenda arabura ariko ni ukuri nanjye nari mbakumbuye hobe abakunzi ba Abiden Show kandi mugende munyandikire muri komantere muvuge ati karibu kubera ko ngiye kubahereza buno video ndabibabwiye ndabibemereye murumva nta kandi kazi mfite naka hano mu rugo ko kwizungurukaho nyine bya hano nta bashyitsi buno mfite rero nizere ko muri bukomeze gukora subscribe mugasharinga video za mamabi kugira nyine dukomeze tubane umunsi ku wundi kugira mamabi Abiden Show ikomeze nyine yaguke igira umuryango munini ikindi niba ufite igitekerezo nawe inyunganizi waba ushaka kumbwira wajya muri komantere hasi ukanyandikira noneho ibyo umbwiye nkabasha kuba na nyine nabikora wenda bitewe nuko wenda niba nabishobora kubikora nawe si ibyo nsabye niba nabishobora nkabikora nangwa si ibyo ushaka kugira nzakwereke ibyo ushaka nakora rero hari ifoto na postinze mw'abantu ifoto na postinze iriya foto nayo ndi mu bukwe ikuriya nari nsa ikuriya nari nambaye mu bukwe nyine
Nene uza abantu banyandikiye commentaire benshi nangwa se hafi ya bose harumbaje nguri mu Rwanda ntabwo ndi mu Rwanda haro hafi ya bose abantu banyandikiye benshi bambwiraga ko nambaye neza mwakoze cyane bambwiraga ngo uri mwiza murakoze Imana ibamugisha noneho umuntu umwe uyu umwe muba ibaze kubona abantu 99 muhuriza ku kintu kimwe noneho umuntu umwe akaza gasanga nyine abaye negative zabyo nangwa se nyine ugasanga ntago muhurije ku kintu kimwe gusa nyine iyi si niko iteye ntago twese tugomba guhuza wende ibitekerezo imyumvire nyine buri muntu afite ibitekerezo bye n'undi afite imyumvire ye kandi nyine ibyo bintu tujye tubyakira twumve ko ariko bimeze uwo muntu rero we yanyandikiye iyo message nyabasomere nayo commentaire yanditse na postinze ifoto mvuga ngo mugire ijambo rimwe mubwira nyine mama habi uwo yavuze ati ijambo rimwe nuko yajya yambara yavuze ikirundi ariko nge ndagisoma mu kinyarwanda kuko ngo ni umurundi ngo ijambo rimwe nuko yoza yo yajya yambara yikwiza neza arahena agahenera umugabo we gusa warahena agahenera umugabo we gusa kuko twe nta mugabo we arimo akaza yambara nk'umunyarwanda byoba byiza from Burundi navuze ndasoma mu kinyarwanda ariko byancanze nanjye birangiye nsomye ikirundi nacyo cyananiye ariko ndakeka mwabyumvishe ngo ndeka guhenera ngo njye mpenera umugabo wanjye ngo ariko ngo simba henere kuko bo nta mugabo we urimo irafata mwuko abyara mwene nigeze mfotorwa mwene mwabonye ndi guhena ha ifoto ne nambaye nikwije nambaye imyenda igera hasi ngo none nahere nicyo kintu abantu b'isi nta munoza ntago washimisha abantu bose icyarimwe nyine ntago abantu bose bagukunda ntago abantu bose nawe wabakunda ariko nyine ibi bintu umuntu aba agomba nyine kubyakira wabona komantere inkingi wenda se ntigire ikintu gutwara kuko ari nuza akaza ari kugutuka kumva rwose yakumanutse ariko nutekereza ko nagutuka habe n'akantu na gake kari buve ku mubiri wawe ntabwo ati ubuzima bukomeze urabyibuha ati uri mubi urananuka atarwaye za ndwara none se isi imeze ute nuko imeze guys nizere rero ko mama abi n'utwo tunanje kubiganiriza aho dukeya ariko n'ukuri mukomeze mudukore subscribe mukore share like na comment we love you guys bye bye